Umaze kubyimba. Mfite ikibazo gikomeye man, wanije iyo mumbi nkabikurikirana. Oya man, shumi. Basi nzagerageza ninyiguha ndenzeho akabyeri. Oya, urarenzaho akabyeri gute kandi mumbi yakakaguza wahise uyijyana? Nyine ndaba nayijyanye ariko nzayigarura nanayungukiye man. Ikibazo ni uko nzi ko nta hantu ukora, dore ko mwebwe mwirirwa imihanda. Nta hantu nkora ariko imumbi sinayibura man. Wowe? Ntago nabura inote y'ibihumbi. Ngavuba cyakoze ari nyuma y'umwaka niho nayategereza, kuko kuvuga ngo ndayabona nta mwaka man, ni nk'amasaha. Erega nta kantu ugiye gukora hano haruguru ndahita nyagaruka. Cyangwa ugiye gusambana shawe. Mwana ibyo bintu. Kuko nzi ko abantu b'iwanyu bose muri ibiraya ra. Ibiraya ariko nyine byaraje guhinduka. Byaje guhinduka. Twakiriye Uwiteka. Oya sha, nta muntu wiwe wanyu jya wihakirewe ndega. Njyewe ndabona ko usa n'ufite ikibazo, kuko amagambo uzanye ntabwo ari gusa. Reka nihangane nyagure, ariko shumi yanjye umunsi ntushira natarayabona, kuko ndaza gukoresha igare. Asante bro. Ntakutangiriye. Nta mutima mubi wa kintu, reka nayagupasa. Mwana ubundi wowe turi n'igafo wa kintu w'abantu. Wagize se ubundi nta mukene ugira ikofa, ahubwo akira akabike mbatse nanagasezereho, kuko ndabizi ushobora kukazana bitinze wa kintu. Kanyende nkora ku kantu ndahita nza ngutemo nari. Upfe kudasambana cyane. Oya mwana. Sawa nabi ariko nabirenze shumu. Pariki igare se ritwara ibintu mani by'ubusumani bimbabaza. Ubu ngubu ndi kumva n'uwampa umuntu akanyinisha gato nahita murya bunguri ntanamuhekenye wa kintu, ariko fo waraye mufata ndahita murya roho nta buraka shime yanjye ibintu aba nkoreye, kuko mbyeye pariki igare nari ngiye kujya mu kazi k'5,000 bagahita bagiba. Ubu si ibintu koko biba biri kuba mu Rwanda hose, ntabwo nabyemera. Njyewe umwana w'ikaritsiye ngomba guhiga umujura. Yo mapipo imeze bite? So uko mubizi ni Mr Vala the Cash, iyi ni Vala Media TV nkuko mubibona. Tugiye kujya tubagezaho ibiganiro bitandukanye, zaba comedy, zaba indirimbo, ama lyrics ndetse n'ibindi biganiro 5 kwa 5. Kana subscribe, share ndetse na comment. We together, Mr Vala the Cash.